Nyuma y'ibibazo Mutesi yanyuzemo ngo afitiye bagenzi b'ubutumwa, hagati aho Cedric byamukomeranye n'urunana. Ese iyo uhera hariya mu gikari dona? Reka mpera aho mbonye n'undi hose ndakubura nyirane. Nta wundi mwe uhari se ngo ngufashe tugire vuba? Akandi ni gato cyane kakuvuna umugongo. Ngiye kugora byihore ndaje mpikuburire. Ubundi hari indi gahunda dufite ngo turayikererwa. Tuhakubuye vuba se ntitwajya gusura Mutesi? Cyangwa haviriye mu bitaro wowe wabashije kumusura? Sha oya pe, nanjye nakomeje kubura umwanya. Ngiye ndumva ndi bujye gusura Felicien nimugoroba. Niba ubishaka nawe waza tukajyana ugahita ureba Mutesi n'akana ke. Kujyana aho twajyana nta kibazo, ariko ubanza utazi ko Mutesi atakiba iwabo. Ari hese? Bamujyanye kwa Ruremesha ubu niho asigaye abo. Ntabyo nari nzi. None se ubwo kuki atabi iwabo akaba kwa Ruremesha? Nanjye simbizi neza pe, gusa Felicien yaravuze ngo agomba kujya kuba kwa Ruremesha kuko umuhungu wabo ariwe wamuteye inda. Ewe, ntibyoroshye. Gusa nta kibazo ndumva ahari hose ariho twamusura. Ubwo ni ugukora imirimo vuba rero tukaza kujya kwa Ruremesha nyine. Ariko dona, karame, ndumva tutajya kureba umuntu wabyaye gutyo gusa. Tuze kugura akantu twitwaza, niyo kaba kadahenze. Ariko rwose ntidutunguke imbere y'umubyeyi mbokoboko. Cyane rwose. Noneho na biriya bibazo yibereyemo, buriya akeneye abantu bamuha hafi, bamuha izo mpano, bamubwiye amagambo meza nyine akabona ko abantu bakimukunze. Ewe, gusa tuvuge ibintu dusubire ibindi. Kariya kana nako karizize. Ndahamya ko ibibazo byose afite byo gutwara inda imburagihe ndetse no kurwara fisitire ari we wabyiteye. Naho ahari rwose arabyicuza byanze bikunze. Niyo mpamvu mpora nkubwira kwirinda ikigare cy'abana mungana, gishobora kugushora mu mibonano mpuzabitsina. Wajya ureka kumbwira ibintu nk'ibyo nyirane, kuko kunkekeraho ubusambanyi? Ntabikubwira se. Yego simba ugukekeraho, ariko umunsi uzumva kwifata byanze burundu. Aho kugira ngo uzishore mu mibonano mpuzabitsina idakingiye, ndakwinginze dona, uzakoreshe agakingirizo. Nta soni nyirane, nk'ubwo papa Samuel akumvisha uvuga agakingirizo wamukizwa n'iki koko? Ese nsanze ugiye mugi? Ndagiye amasaha yo kujya kwigisha yageze Nadine. Ariko niba uje gufata amata nta kibazo mu rugo barahari barayaguha. Cyakora Imana ijye ikumpera umugisha w'iburyo n'ibumoso pe. Inka zawe zizagwire ziruta inyenyeri zo mu kirere. Urakoze kunsabira umugisha Nadine. Jya mu rugo rero baguha amata, ubu nanjye ngiye mu kazi. Gusa uyu munsi nari nkuzindukiye ngo ndebe ko nagusanga mu rugo, kuko hari icyo nashaka kukubwira. Hari ikibazo se? Ngaho mbwira Nadine. Ngira ngo urabizi ko uyu mwana mubyaranye na Stefano. Ngira ngo ibyo muri Nyarurembo nta muntu n'umwe utabizi. Ikibazo rero ni uko ukomeje kwirengagiza inshingano zo kunyitaho njye n'umwana we. Kandi namenye amakuru ko arimo kubakira ibiraro hariya mu gishanga. Ewa, arimo aramfasha kubaka ibiraro bya ziriya nka zanjye. Zimaze kugwira ntizigihazwa n'ubwatsi nzahiriye. Icyo nshaka kumfasha rero ni ukujya umukata kimwe cya kabiri cy'umushahara we, ukakimpa kugira ngo ngikoreshe nita kuri uyu mwana we. Kuki ibyo bintu uko binkomereye Nadi? Ntabwo bikomeye ari. Oya, njye sinzi ko nabishobora. Sinshyigikiye ko Stefano yirengagiza umwana we, ariko nanone sinatinyuka gufatira amafaranga ye. Nyamara nta kigoye rwose mugi. Si ukumuhemba make se, ayandi ukamubwira ko yahaye umugore babyaranye ngo ajye kwita ku mwana yirengagije? Oya, umushahara w'umuntu ni ntavogerwa na di. Nta burenganzira na buke mfite bwo kugena uko Stefano akoresha amafaranga ye. Oya. Nonese ubwo ntacyo mfashije koko mugi? Umva, icyo nagufasha ni ukugusengera. Ikindi ni ukukugira inama yo gukomeza gutitiriza Stefano, ukamubwira ko umukeneyeho ubufasha nk'umuntu mwabyaranye. Ko atumva. Wambwira noneho ndabona nsa n'uhugutse. Ngo uriya mwana Cedric yarongeye yigira nabi? Nabi gusa se ahubwo? Noneho wagira ngo yarasaze ahubwo. Uzi ko uriya mwana yanyandikiye asaba urukundo direct? Impossible. Ngo ngwiki? Ibyo da. Ubwo si ibyo yabitinyuka? Oya, ntumbwire. Nk'uko nabikubwiye nyine, mbere nabonaga ari umwana ushaka kwiga, nkabona ntwaza ibitabo, ubundi akanzanira imikoro ngo mufashe. Njyewe nyine nkibwira ko ari umwana ushaka ko nzajya musobanurira ibyo atumvise neza. Hanyuma se ibyo byo kukwandikira byaje bite? Muri iki kiruhuko nagiye kubona mbona mesaje imbwira ukuntu ndi mwiza, ngo iyo abona ngenda aba yumva ashira, ngo iyo nandika ku kibaho aba amira amazi, mbese ibintu nk'ibyo nyine by'uburaya biraho. Ibyo byanditswe na Cedric se? Cyane rwose.
birumvikana nyine nta nimero ye nagiraga nabonye message mbona sinzi uyohereje ndabyihora sinabihana gaciro none waje gukeka ko yaba yoherejwe na Cedric gute kuko ntari narayishubije Cedric ubwe yafashe umwanzuro wo kuza kunyirebera mu rugi wanje ngo mbaze impamvu ntamusubije ye ngo Cedric yaje wowe mu rugo kukubaza impamvu utamusubije ndamubeshyera se ngo bimarire iki direct izo message yakohereje urazifite nzikwereke se zinyohereze muri telefone yanjye kare akana ndumva gatangiye kurenga ihaniro ubwo seje kukubaza ayo mafuta amubwiye ngo kimware ubwo se nari kumubwira iki direct naramwihoreye gusa nyine mu kubitura ushyi rwiza rwiza mubwira ko atazongera no kuntekerezaho narimo nubwo guhana umwana ukoresheje inshyi n'inkoni n'ibindi bihano bibabaza umubiri atari byiza ariko aho ndumva Cedric urushyi yari arukwiriye ubwo yongera inkoni hafi gusa nk'ikigo tugomba kugira icyo dukora hakiri kare ataranduza abandi bana Cedric akwiye guhanwa by'intangarugero n'undi ufite imyitwarire nk'iye rwose akareberaho ese burya waje patro sinari nabonye ko mwadusuye rwose mvuye mu karuhuko ka saa sita mbonye ngifite iminota ndavuga ntiwaca mu gishanga nkareba uko imirimo ihagaze ese tudafite morale patro reba n'abakozi nabongere nk'uko wabinsabye rwose ndabona warabikoze neza nk'uko twabivuganye imana iguhe umugisha pe gusa se bigenze neza mu cyumweru gitaha mwaba mwarangije mu cyumweru gitaha hose cyangwa ntiwarebye ko mfite abakozi batanu aha mu minsi itarenze itanu turaba tuhakubise rwose nkaza bizatangiye kurishirizamo aha ntiwumva se nanjye nicyo nashakaga rwose gusa ndabona hari akantu ntashaka Stefan agakimugi k'ibiraro byawe ndimo kubyubaka kuko twabyumvikanye rwose nyine urabona ko twakora turiye hagicamo amazi ndashaka ko wareba uko wayayobya agaca hirya y'uruzitiro kuyobya amazi ni akazi gakomeye mugi kandi rwose tuvugana ntabwo wigeze utubwira ko nabyo birimo none se mubinkore nkabongerera amafaranga hari ikibazo ibyo nta kibazo icyo byaba bitwaye oya nta kibazo ibyo bigenze gutyo ahubwo tuba dutomboye kuko n'akazi kaba kiyongereye mubinkore mbona ahantu heza nzajya niragirira inka zanjye ibyo nta kibazo rwose erega zimaze kumbana ishyo kandi guhora nza kuragira mu gishanga nimugoroba nkazicyura mu rugo nabyo byamvunaga oya byakuvunaga rwose ariko ubu ngubu bwo wubatse ibiraro mu gishanga uriteganyirije nuko ujya uragira rwose no mu kwezi kwa karindwi n'ukwa munani ntuzajya umenya ko impeshyi yageze hanyuma se Stefa ndakumva kuvuga ko ari ugutaruka ikibazo cyawe na Nadine wakivugaho iki ikibazo cyanjye na Nadine se kihe barabizi ko mufitanye ikibazo cy'umwana mwabyaranye ariko ukaba udashaka kumufasha nka se w'umwana none se niko yakubwiye none se ndetse anasaba ko najya nkata kimwe cya kabiri cy'amafaranga nguhemba nka kimuha kugira ngo kimufashe kwita kuri uriya mwana wanyu mugi uramenye rwose ndakubujije utazanatekereza ku ngata niyo cyaba ari igiceri cy'ijana ku mushahara wanjye ngo uragihe uriya mugore none se urumva uriya mwana wawe adakeneye kwitabwaho Stefa none se ubundi nanze kumwitaho mugi none se uriya mugore niyo wabaza abantu rwose babikubwira nta munsi nsiba kumuha amafaranga ahubwo ikibazo cye ntanyurwa niyo wamuha miliyoni bwacya kwa kwaka ebyiri kumbwira ko nta kintu muhara ni kwa kutanyurwa kwenyine gusa nanjye kuri iyi nshuro rwose nafashe umwanzuro amafaranga yanjye yose ngomba kuyakoresha nshimisha nyiramariza umugore wanjye w'isezerano ubwo se kuko ndamenya ubeshya arinde uvugisha ukuri arinde ko ntawe uvuga rumwe n'undi ubeshya se wamuyoberwa gute ni Nadine nyine w'indaya utanyurwa ni ubeshya hari we hari wowe mwese nta wowe ndumva nta kindi nakora usibye kujya mbasengera Imana gusa mute ko mbona twishimiye we dona karame nuko ari mwebwe nawe ubundi simba nje rwose kubera icyo utari gusohoka ngo uganirize abantu baje kugusura kandi urwaye mute nyirane karame kuva narwariye fistire ubuzima bwarambihiye singishaka kugira umuntu mura nawe pe ewe ni ikibazo pe mute ngahakira impano twari tukuzaniye we hano harimo twene twari twakuguriye
kare dufite udufaranga duke turava batutereka tugube mutwe ndatw'umwana ariko we nacyo twakuzaniye mute utubabarire dona kare iyo myenda ni muyisubizeyo ego wanzu twenda twagura umwana wawe mute none se yanze kuba kariya make mute nabwo ari uko ariya make dona ahubwo mbabwije kuri uyu mwana si mukunda uvugishije kuri se koko no kuri si mukunda nyirane simba nchaka no kumureba no kumbwira ko ari wanje birambabaza cyane nuko nashobora kumutana none ubwo se no kubera iki wa mwana wabigeza aho mute na rukundo ngifite dona nange ubwanje nsigaye niyanga igihe cyose mba nimo ntekereza ko nashobora kujyana kandi bari kubera ifestire nkumva ndihebye pe yewe birumvikana ngo kuko umuntu urwaye indwara bananuka shabyi worere nyirane nese kutamenye igihe byaziye yabo umwanda ukomeye yabo woroshye ushiduka wumva byashe kandi byose binyura ahantu hamwe ihangana mute igihe nikigera imana izagufasha abaganga bakuvurukire burundu wongere umunezerwe nka mbere icyo gihe sinzi uko kizagera dona ubu ndicuza cyane ikintu cyatumye nishora mu mibonano mpuzabitsina nyiri muto bibaho nyine umuntu akibeshya agakora ikosa ariko humura bizarangira dona karame nawe nyirane ndakumva ndabasabye mwabo kobwa mwe muramenye muzirinde gutwara inda mutateganyije igihe wumvishe hari ibyo udasobanukiwe ku buzima bw'imyororoke nimukagira isoni zo kubaza imuguke pe birumvikana pe ihangane mute iyo nza kumvira inama tugirwa nimuguke ku buzima bw'imyororoke nagomba ndyamya ngenyene ndwaye ifisti nukira umuyisi n'umugenzi ndetse nange ubwanjye nkinukira ihangane bidutera amarira mute kandi humurama humura uzakira wongere w'umukobwa mwiza nka mbere none se igihano twaguhaye cyakumariye iki Cedri cyatumye nikosora warikosoye se koko narikosoye rwose none se hari ikosa mperuka gufatirwamo direct umenye ko naganiriye na mwarimu wawe uriya mushya w'umukobwa ugwasanga yambeshye namwe mukamwabyemeye direct ntabwo yakubeshye yambwiye ukuri gusa yakubwiye ukuri kwe ko ntaragiwe nta n'ikintu njya mvugana nawe umva mbese ibyo kugiwe se ninde ubikubwiye niko Cedric karame ninde waguhaye uburenganzira bwo kujya wandikira abarimu bakwigisha message zibasaba urukundo direct ku izina ry'Imana nceke ijosi uriya mwarimu ntana nimero z'imfite Cedri ntabwo ndinjije yo kuvuga ibintu ntafite ibihamya uranyumva ngaho usome iyi message Teacher maze gihe nshaka kukubwira ko nagukunze ku buryo niyo ugenda mba numva utera intambwe mu mutima wanjye nushaka kurekeraho iyi message ntabwo ari we wayanditse message yo narayigize narayikoze nako ako ni ngiye nyine wayanditse ariko ibyo bindi byo kujya mu rugo iwe byo kombeshyara rwose wagiyeyo ndetse urarenga ushaka no kumusoma gukubita urushye urabihakana ndabihakana direct rwose naho nagiye usibye no kuhajya nta nubwo nzi nahatuye aho uhera ubu mwana mubi ntunemera ikosa ubwo utemera amakosa rero kandi natwe tukaba tutakomeza kwihanganira imyitwarire yawe fasha umwanzuro wo kukwirukana mbere yuko wanduza abandi bana oya we oya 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 nokuri direct nokuri ndagusabye winyirukana kuko mama yanyica dore mfukamye imbere yawe ndakwinginze ngirire bambe irya none sinzasubira pe oya gihorere rwose umwanzuro nuwo haguru kugenda ufata ibikoresho bya utahi direct iravuba ndakwinginze mbabara irya none se nkubwiye kuri kose wangirira muwe za mbere nizanyuma ngasubira mu ishuri Izimbabwe Cedric asaba sarazihabwa. Wowe se ubona zikwiye. Ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze. Mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kuyigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. Urunana.